Ibyiringiro. Ibyiringiro byizabye umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impita gihe n'indagihe. For igisigaye. Na hazaza. Uko bizamera? Ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana na hazaza nta gushidikanya, nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha. Aribyo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ariwe Mana yacu ikomeye n'umukiza. Abe abazutse, tuzamugire imbe, kurira bwiza babishize. Ibyiringiro by'umugisha. Shuti mukundwa ukurikiye radio Ijwi ry'Ibyiringiro ivugira i Kigali kuri FM 106.4 ndagusuhuje. Ubuntu n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami wanjye Yesu Kristo bibane nawe. Nguhaye ikaze mu kiganiro Ibyiringiro by'umugisha. Uyu munsi tugiye gutangira isanganyamatsiko nshya. Turi kuganira nanone ku butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo mu gice cya gatandatu. Nawe ingingo tuganiraho uyu munsi ikabivuga ngo nimukiganyire. Uwo muri kumwe kuri mikoro ni Eric Ruhangara. Mbere yuko dukomeza muri iki kigisho cyacu kugira ngo tubashe kumva ubutumwa Matayo atugezaho, reka tubanze twifatanye maze dusenge. Mana ihoraho, Mana ishobora byose, Mana itubeshejeho, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Reka tugushime yuko wongeye kuduhuza mu kiganiro kuri iyi radio. Turagusaba kugira ngo uzubane natwe, tumenye ubushake bwawe, tumenye icyo ushaka kutubwirira muri ariya magambo Matayo yanditse. Kumve uko dukwiriye kwifata mu gihe turi mu ngorane n'ibibazo by'uburyo bunyuranye. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Ni radio Ijwi ry'Ibyiringiro ivugira i Kigali kuri FM 106.4. Turi mu kiganiro Ibyiringiro by'umugisha. Naho ingingo y'uyu munsi iravuga ngo ntimukiganyire. Mbese ubundi kwiganyira ni iki? Turaza kubireba mu kanya. Duhere ku murongo wa 25, Matayo yaranditse ati, yasubiragamo amagambo ya Yesu. Nicyo gituma mbabwirane, nimukiganyire ngo mutekereze ubugingo muti tuzarya iki cyangwa muti tuzanywa iki. Ntimwiganyire ngo mutekereze iby'umubiri wanyu ngo tuzambara iki. Mbese ubugingo ntiburuta ibyo kurya? Umubiri nturuta imyambaro? Muri Bibiliya y'Ikigereki ijambo ryakoreshejwe hariya havuga ngo nimukiganyire ni meriminao, bishatse kuvuga kwita cyane ku kintu cyangwa se guhangayikishwa n'ikintu cyangwa se nanone gutekereza cyane ku kintu. Mu kuvuga ariya magambo, ntabwo Yesu yari arimo abwira abigishwa be ko bakwiriye kubaho ntacyo bitayeho. Ntabwo yari arimo yigisha abantu kubaho ubuzima bwa gikene. Ntabwo kandi yigeze avuga ko umuntu w'umukene cyangwa se umuntu utagira icyo yitaho mu by'ubuzima ari we wemerwa n'Imana kurusha umuntu uzi guteganya kandi ufite ubutunzi. Kuko Yesu ubwe yatanze inama yo kumenya guteganya ndetse no kumenya gucunga neza umutungo. Iyo nama yayitanze muri Luka mu gice cya 14 umurongo wa 28 kugeza 32, aho yagize ati, ninde muri mwe ushaka kubaka inzu y'amatafari ndende utabanza kwicara akabara umubare w'impiya zayubaka ngo amenye yuko afite izikwiriye kuyubaka, kugira ngo ahari ataba amaze gushyiraho urufatiro akananirirwaho atayujuje, maze ababireba bose bagatangira kumuseka bati, uyu yatangiye kubaka inzu ariko ntiyabasha kuyuzuza. Icyo Yesu yarwanyije ni akamenyero ko guhora umuntu ahangayikishijwe n'ibintu by'ubu buzima, cyane cyane guhangayikishwa n'ibirenze ibyangombwa nkenerwa mu buzima. Yesu yarwanyije irari riganisha abantu ku gushaka gutunga umutungo mwinshi wo gupfusha ubusa urenze uwo bakeneye ngo babeho. Umukristo agomba guha agaciro ibintu, ariko ntabwo bikwiriye kugezaho bimutwara ibitekerezo ngo buri gihe ajye ahora yitekerereza ubutunzi ngo ageze naho abure umwanya wo kwita ku muryango we cyangwa se kwiyitaho ubwe. Umukristo agomba kuzirikana ko ubutunzi atari cyo kintu gikenewe cyane kurusha ibindi mu buzima, ahubwo ko ubutunzi ari igikoresho gifasha umuntu kugera ku bindi bintu byangombwa kurusha ibindi mu buzima. Shuti we, turi kumwe mu kiganiro. Muri ririya somo Yesu yerekanye ko ikintu dukwiriye gushyira imbere kurusha ibindi byose muri ubuzima
ari ubuzima ubwabwo. Ibyo kurya nubwo ari ingenzi mu buzima, ntabwo ari cyo kintu cy'ingenzi kurusha ibindi byose, ahubwo bidufasha kugira ubuzima. Umuntu rero uhora ahangayikishijwe cyane no gushakisha ibyo kurya, umuntu uhora ahangayikishijwe no gushakisha imibereho, umuntu uhora ahangayikishijwe no gushakisha imyambaro, umuntu uhora ahangayikishijwe no gushakisha amafaranga, kugeza n'aho akuramo uburwayi kubera gukora ubutaruhuka no kudasinzira, umuntu wemera akishyira mu madeni arenze ubushobozi bwe ngo akunde agwize umutungo, yaribeshye. Ntabwo ari cyo akwiriye kugira nyambere mu buzima. Tugomba kurya kugira ngo tubeho, ntabwo tubaho kugira ngo turye. Ubutunzi nubwo gutuma tubaho neza dufite amahoro mu mutima, ntabwo bukwiye kuba ubwo kutubuza amahoro. Reka dukomeze tugereze ku murongo wa 26. Nimurebe ibiguruka mu kirere, ntibibiba, ntibisarura, ntibihunika mu bigega, kandi so mu ijuru arabigaburira nabyo. Mwebwe se nimubiruta cyane? Mu gukomeza kwerekana impamvu abantu badakwiriye kujya biganyira, Yesu yakoresheje ingero 3 zo mu byaremwe zihamya ukuntu Imana, umuhanzi w'ubuzima, itanga ibyangombwa nkenerwa kugira ngo ibyaremwe bikomeze kugira ubuzima. Kubw'ibyo rero, umuntu nawe ntakwiye kujya ahora ahangayikishijwe no kubona ibyangombwa nkenerwa. Izo ngero 3 yakoresheje ni ibiguruka mu kirere, n'imikurire y'umuntu, n'uburabyo bwo mu gasozi. Inyoni n'ibisiga biguruka mu kirere ntabwo bibeshwaho n'uko hari umuntu ubyitaho. Imana niyo ibiha kubaho kandi ikabiha n'ibyo bikenera. Ariko nanone Imana ibisaba ko bikoresha ubushobozi yabihaye kugira ngo bigere hari ibyo kurya. No mu Kinyarwanda baravuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenye iyo bweze. Bishoboke ko abantu bake gusa aribo bakora cyane ndetse bagakorana umwete nk'uw'akanyoni gato kitwa gahuri cyangwa se igishwi. Iyo kazi ko mu cyari cyako huzuyemo utwana twako kagomba gushakira ibyo kurya. Muri ubwo buryo Imana ishaka ko abantu nabo bafata inshingano yo gukora kugira ngo babashe kubona ibyo bakeneye mu buzima. Ariko nanone muri aya magambo ye, Yesu yagaragaje ko bitari umugambi w'Imana ko umuntu afata akazi ke nk'aho ari cyo kintu cy'ingenzi kurusha ibindi byose mu buzima. Mu kuvuga ati nimurebe ibiguruka byo mu kirere, ntibibiba, ntibisarura, ntibihunika mu bigega, Yesu yashakaga kwerekana ukuntu umuremyi yashyizeho amategeko agenga ibyaremwe atuma haboneka ibyo kurya. Ariko nubwo Imana itanga ibyo kurya ikoresheje ibyaremwe bimera mu butaka, ntabwo ibifata ngo ugende ibitamika inyoni. Isaba ko inyoni nazo zigira uruhare rwo kuguruka zikajya hari ibyo kurya, zikabifata, zikabitwara. Shuto nkurikiye, ugaburira inyoni n'ibisiga byo mu kirere ni nawe natwe tugomba kwishingikirizaho ngo aduhe ibyo dukeneye mu buzima. Imana yasezeranye kuduha ibyo dukeneye byose ngo tubeho, ariko tugomba natwe kugira icyo dukora ngo tubigereho. Nk'uko inyoni nazo zigomba kuguruka ngo zigeraho ibizitunga biri, ntabwo tugomba kwiyicarira gusa ngo dutegereze ko ibintu bizizana. Niba se inyoni zitagira ubwenge zigomba kuguruka zikajya gushakisha, ni gutugira ubwenge yakwiyicarira gusa agahora mu masengesho gusa agategereza ibiziza? Ariko nubwo tugomba guhaguruka tukajya gushaka ahari ibyo dukeneye, kugira umutima wo gushaka kurundanya ibintu byinshi birenze ibyo dukeneye nabyo si byiza. Irari ryo kurundanya ibintu riva ku mubi, kandi akenshi rituma abantu bagira kwikunda. Niryo rituma abantu bamwe bishora mu bugizi bwa nabi, niryo rituma abantu bamwe bishora mu guhohotera abandi cyangwa se rikabashora mu ntambara. Niba se Imana itanga ibitunga ibiremwa byayo bitoya nk'utunyoni, ni gute itazita cyane ku munezero w'imibereho myiza yawe? Ubyibazeho. Murongo wa 27. Ninde muri mwe wiganyira wabasha kwiyunguraho umukono umwe? Aha se yashakaga kuvuga iki? Nyuma yo gutanga urugero ku mibereho y'ibiguruka mu kirere, Yesu yatanze imfashanyigisho ya kabiri yerekana impamvu abantu batagomba kwiganyira. Iyo mfashanyigisho ikaba ishingiye ku mikurire y'umuntu. Ijambo ry'Ikigereki yakoresheje hariya bavuga ngo kwiyunguraho umukono umwe ni helikia. Iri jambo rikaba rishobora gusobanura gukura mu myaka cyangwa se gukura mu gihagararo umuntu aba muremure. Mu kubaza kiriya kibazo, Kristo yagira ngo yerekane uburyo se yita cyane ku biremwa yaremesheje intoki ze.
Hari abantu benshi bahora bahangayikishijwe n'igihagararo cyabo, bamwe bagahangayikishwa n'uko ari bagufi, ugasanga barashakisha uburyo bakwiriye kongera uburebure bwabo, bakambara inkweto ndende, cyangwa ababishoboye bagakoresha ubundi buryo bwo kwibagisha amagufwa nko mu bihugu byateye imbere ngo babe barebare. Hari n'abantu benshi bahora bahangayikishijwe n'ubwinshi bw'ibiro bafite, bamwe bakageza naho batinya kugera ahagaragara. Hari kandi n'abahora bahangayikishijwe no gutinya gusaza, bagakora ibishoboka byose ngo barebe ko bagaragara nk'abakiri bato, bakambara imyambaro y'abato, abandi bakibagisha ngo barebe ko bakongera kugira isura y'abakiri bato. Ntabwo indeshe y'umuntu cyangwa se imyaka ye bikwiriye kumuhangayikisha. Yego, kugira ibiro byinshi birenze urugero bigira ingaruka mbi ku buzima bw'umuntu, ariko nanone ntibikwiriye guhangayikisha umuntu wageze naho yiyanga. Yego, dukwiye guharanira kugira ibiro biri mu rugero. Yego, dukwiye guharanira kwirinda gusaza vuba. Ariko nanone dukwiye kuzirikana ko umuntu, uko umuntu areshya kose, ingano y'ubunini umuntu yaba afite yose, ikigero cy'imyaka umuntu yaba agezemo cyose, Imana ihora yitaye ku mibereho ye. Dukwiye kuzirikana ko ingororano Kristo yasezeranije abakristo atari ukubaho igihe kirekire muri iyi si, ahubwo ni ukuzabana nawe mu bwami bwe bw'ahazaza iteka ryose. Tugeze ku murongo wa 28, noneho turasoma tugeze ku murongo wa 30. Reka nkwibutse ko insanganyamatsiko yacu ivuga ngo ntimukiganyire. None se ikibaganyisha imyambaro ni iki? Mutekereze uburabyo bwo mu gasozi uko bumera, ntibugira umurimo, ntibuboha imyenda, kandi ndababwira yuko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe ko muri ubu. Ariko Imana ubwo yambika ubwatsi bwo mu gasozi ityo buriho none ejo bakaburugunya mu muriro, ntizarushaho kubambika mwabafite kwizera gukemwe. Nyuma yo gutanga ifashanyigisho ya kabiri ivuga ku mikurire y'umuntu, Kristo yatanze ifashanyigisho ya gatatu, nayo yerekana uburyo se yita ku biremwa yaremesheje intoki ze. Iyi mfashanyigisho ikaba ari yerekeye ku burabyo bwo mu gasozi, akaba yarakomozaga ku burabyo bwakundaga kuboneka hirya no hino muri Palestina mu gace yabagamo. Ubwiza bwa ziriya ndabo yabugereranyije n'umurimbo wabaga kwa Salomo. Uburyo ingoro y'uriya mwami yari irimbishijwe buvugwa cyane mu gitabo cya mbere cy'abami mu gice cya 10:1 kugeza 13 21. Ukuvuga ko Salomo mu bwiza bwe bwose atarimbaga nk'akarabyo kamwe mutwabaga ku gasozi, Kristo yashakaga kuvuga ko nubwo Salomo yari afite ubutunzi bwinshi cyane kandi akaba n'umurimbyi wari uzwi cyane mu mateka, ntabwo yigeze yambara ngo arimbe ase neza ageze aho burabyo. Hari benshi bajya bafata igihe cyabo kinini bawugiye mu mirimbo, hari benshi bakoresha amafaranga menshi mu kugura imyambaro igezweho cyangwa se mu kugura imodoka z'igiciro zigezweho, ibindi nk'ibyo. Hari kandi n'abahora bahangayikishijwe n'uko badafite ubushobozi bwo kujyana n'ibigezweho. Nyamara nk'uko Yesu yabivuze, nta mpamvu yo guta umwanya umuntu ahangayikishijwe nabyo, kuko watanze ubuzima azanatanga impano y'ibyo gutunga umuntu ndetse n'ibyo kwambara bikwiye. Niba Kristo arimbisha uburabyo bwo ku gasozi, ntabwo azigera areka umukiranutsi ngo ageze aho abura icyo kwambara gikwiye kandi kigaragara neza. Ariko kandi ntajya yemerera abantu be gushaka kuba ab'imbere mu mirimbo n'imideli igezweho, kimwe n'uko atajya yemera ko basigara inyuma mu kureka ibitakigezweho cyangwa se ibyaharurutswe. Umuntu ujyana n'imideli igezweho kimwe n'umuntu usigara inyuma mu mideli yahararutswe, bombi bakurura amaso y'ababareba bagahinduka ibitangarirwa, bagahinduka ibishungero. Umurimbo wa Gikristo rero ukwiriye kuba uwo hagati uri mu rugero ucishirije, wa wundi udakurura amaso ngo abantu bakurangarire. Tugeze ku murongo wa 31 kugeza 33, nuko ntimukiganyire mugira ngo tuzarya iki cyangwa ngo tuzanywe iki, kuko ibyo byose abapagani babishaka, kandi so mu ijuru azi ko mubikwiriye byose. Ahubwo mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo, nibwo ibyo byose muzabyongererwa. Ubuzima ni ingenzi cyane kurusha ibyo kurya, ariko kandi ubwami bw'Imana nabwo bukaba ingenzi cyane kubirusha byose. Umuntu agomba gushyira imbere gusa icy'ingenzi kurusha ibindi byose. Mu kuvuga ngo kuko ibyo byose abapagani babishaka, Yesu yashakaga kuvuga ko guhora umuntu ashyize imbere
gushakisha ubutunzi atari ikintu gikwiye ku bantu bitegura gutura mu bwami bw'ijuru. Ntabwo ari ikintu gikwiriye kubatura juru. Ntabwo bikwiye ku mwana w'Imana atera umugongo ibintu bifite agaciro kazahoraho iteka ryose, azagahora yiruka inyuma y'ibintu bifite agaciro kataruta akubwatsi bwo mu gasozi bubaho none ejo bakabujugunya mu muriro nk'uko twigeze kubisoma. Dukurikije ariya magambo ya Yesu, tubona ko impamvu ya kabiri ituma tudakwiriye kwegurira ubuzima bwacu guhora twiruka inyuma y'ubutunzi nuko Imana izi ibyo dukeneye kandi ikabizabiduha. Umugambi uruta iyindi yose yo mu mibereho y'abantu ni ukugira ngo bashake Imana ngo ahari babashe kuyibona bakabakabye, kandi koko ntiri kure y'umuntu wese muri twe. Uko niko dusoma mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa mu gice cya 17 umurongo wa 27. Abantu benshi bahugiye mu gukorera ibyo kurya bishira nk'uko Yesu yabivuze muri Yohana 6:27. Kuko kandi Yesu yabibwiye umugore w'umusamariyakazi, umuntu unywa amazi y'iyi si azongera kugira inyota. Yohana 4:13. Nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze, abantu benshi batanga ifeza bakagura ibitari byo kurya nyakuri maze bakagura ibidahaza. Uwo ni Yesaya ubivuga mu gice cya 55:2. Kenshi usanga gushakisha imibereho, gushakisha ubutunzi, gushakisha akazi keza, gushakisha icyubahiro no kwamamara ari byo benshi bagize intego nyamukuru y'ubu buzima. Nyamara ni iby'igihe gito. Kristo ashaka ko dushakisha mbere na mbere ubwami bw'Imana no gukiranuka kwayo. Naho muri biriya bindi by'agaciro gake dukenera muri ubu buzima, ni ukuvuga amafaranga, akazi n'ibindi, atwizeza ko tuzabyongererwa. Byumvikane neza ko azabiduha nk'inyongera, ntabwo azabiduha nk'ibintu by'ibanze muri ubu buzima. Abantu bamwe bahora bashakisha mu isi igihugu kirushaho kuba cyiza bajya guturamo, nyamara nta kintu kiza n'umunezero n'umutekano nko kuba mu Mana no kugira ubwenegihugu bwo mu bwami bwayo. Nituramuka dukoze iby'Imana idusaba dukiranuka, nituramuka dushyize imbere ijuru mu bitekerezo byacu no mu buzima bwacu, Imana izatwitaho muri uru rugendo rwacu rw'ubuzima. Reka dukomeze. Tugeze ku murongo wa 34. Ntimukiganyire mutekereza iby'ejo, kuko abejo baziganyira iby'ejo. Umunsi wose ukwiranye n'ibibi byawo. Mbese aya magambo yashatse kuvuga iki? Abakristo bashobora kubaho badahangayitse nubwo baba bari mu bihe by'ingorane, kubera ko baba biringiye ko ukora byose neza ariwe Yesu azakora ku buryo byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Nk'uko Pawulo abyandikiye Abaroma mu gice cya 8:28. Imana izi iby'ejo hazaza ha buri muntu, naho twebwe ntabwo tuzi ibizaba ejo. Iyi niyo mpamvu igitabo cy'imigani kitubwira ngo ntukiratane iby'ejo, kuko utazi icyo uwo munsi uzacyana. Imigani 27:1. Umenya iby'ejo hazaza byose aradusaba kwiringira uburinzi bwe, kandi tukirinda kwiganyira dutekereza ku bibazo n'ibizazane dushobora kuzahura nabyo mu gihe kizaza. Abantu benshi bahora bahangayitse bibaza bati, ejo nzamera nte? Urugero, bamwe bahora bahangayikishijwe n'uko nta kontaro z'akazi bafite, ku izo bafite yenda zigiye kurangira, bakibaza aho bazakura kandi kazi cyangwa se uko bazabaho ejo hazaza. Nyamara ejo hageze akenshi usanga kwa guhangayika ashingiro kwari gufite. Abantu benshi cyane bajya bemera kubuzwa amahwemo n'abaringa y'ejo hazaza mbere y'uko ejo hazaza hagera. Uzasanga hari ababyeyi bahora bahangayikishijwe no kwibaza niba umwana wabo azakura akagira icyo yimarira. Umwana yamara gukura, ba babyeyi bagakomeza guhangayika bibaza niba wa mwana azashinga urugo. Umwana yamara gushaka, ababyeyi bagakomeza guhangayika bibaza niba wa mwana azabyara akabaha akuzukuru. Bagahora muri urwobo. Ese ntibitangaje kubona ko hari n'abasore n'inkumi usanga bahangayikishijwe no kwibaza amashuri meza bazajyanamo abana babo, kandi bataranabona n'uwo bazashyingiranwa ngo byibura babanze banabyara abo bana, ariko ugasanga baratekereza ku mashuri. Shuti mukundwa we, twahuriye ku murongo w'ibyiringiro FM 106.4 uyu munsi. Mu gihe nsoza, reka nkubwire ko abakristo tugomba kuzirikana igihe cyose ko Imana itagitanga ubufasha bw'ibibazo by'ejo hazaza mbere y'uko ejo hazaza hagera. Ni inyungu kuri twe guhora twiga buri munsi ukuri gukubiye mu magambo Kristo yabwiye Pawulo ngo ubuntu bwanjye buraguhagije. Aya magambo tuyabona mu rwandiko rwa 2 rw'Abakorinto
Ugice cya 12 umurongo wa 9. Uyu munsi Kristo arakubaza ati: "Kuki uhangayikishijwe n'ibyejo hazaza?" Yego, ugomba guteganyiriza ejo hazaza, ariko ntugomba kugezaho uhangayika ugeze naho urara udasinziriye. Humura ejo nihagera hazikemurira ibibazo byaho. Buri munsi wose ugenda wizanira ingorane zawo hamwe n'ibisubizo byawo. Umuntu w'umunyabwenge rero yirinda kugerageza kwikorera uyu munsi imitwaro y'ejo hazaza, imitwaro yagombye kuzikorera ejo hazaza. Icyo usabwa ni ugukora neza buri gihe iby'uyu munsi wa none, naho iby'ejo hazaza aho muri ubu buzima, kimwe n'iby'ejo hazaza hiteka ryose, Yesu abikubereyemo. Ikiganiro cyacu naha ngaha tugisoreje uyu munsi, tuzasubira ubutaha. Mu gihe nsoza, ndagusabira ngo Imana yanjye ibane nawe. Imana y'amahoro iguha amahoro kandi kurinde. Ikurinde guhangayikishwa n'iby'ejo hazaza kandi kurinde no guhangayikishwa n'iby'ubu buzima. Ibi ndabigusabira mu izina rya Yesu. Amen. Ibyiringiro. Ibyiringiro byiza by'umugisha. Mu buzima bwawe hari ibyuzi. Ibyo ni impita gihe n'indagihe. Fora igisigaye. Nahazaza. Uko bizamera ntabwo mbizi. None se urashaka guhangana n'ahazaza nta gushidikanya nta n'ubwoba? Kurikira ikiganiro Ibyiringiro by'umugisha kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Dutegereje Ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Abe abazutse tuzamugire rimwe kurira bizababishize. Ibyiringiro by'umugisha. Mugisha. Mugisha.